bice 15 hari amagambo atubwira ukuntu ishami ryose ritera imbuto data azarikuraho kandi iryera imbuto akaryanganyaho amahagi. Ubwo rero niba uri gisarurwa kizima, uri ishami ryiza ryashoboye gushamika rikajyaho imbuto rikera, Imana igiye kugushyiraho ikimenyetso. Ni igihe cyo kwakira uburinzi ku bantu bakeneye kugira umugisha w'Imana. Turabasuhuje bakunze b'Ifunguro TV, twongeye kubabwira ngo amahoro y'Imana nabane namwe. Tugize umugisha wo kubana n'umutumirwa wacu ariwe mubona imbere zanyu. Imana ishimwe rwose ko yongeye kumufungurira inzira akagaruka imbere yanyu kugira ngo yongere ababwire icyo Uwiteka yamushize ku mutima. Ndagira ngo tumwakire abibwire ahasengera, niturangiza tumusengere kugira ngo akomeze abayobore mu nzira yo gukiranuka. Murakoze, ni karibu mukozi w'Imana. Yesu ashimwe cyane. Amahoro y'Imana bane namwe. Amen. Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Bwiza bw'Imana batwikire. Nitwa Ingabire Mukamurenzi Francine. Mama blessing. Umubyeyi Yesu yagiriye neza bidakwiriye ko abantu bampa agaciro, ariko Yesu arakampesha. Amen. Nejejwe n'Imana kuba hano. Ndi umukristo kandi banumva ndi umukristo mwiza utarabivanga, kuko hari ababivanze. Sinteze no kubivangavanga. Ndi umukristo ukomeje urugendo rugana mu ijoro. Hanyuma ndi umukristo nsengera mu itorero rya ADPR, ku itorero rya Batsinda, paruwasi yacu ni Gasave. Ndi umuvugabutumwa. Mu minsi ishize duherukana avuga ngo ndi umuririmbyi, ndi umuhanzikazi, ariko numvishe bidahagije. Ndi umuririmbyi muri korali yitwa Ebenezeri Batsinda, aho niyo Imana impamagariye kuba ndi muri iki gihe. Hanyuma mfite umutware umwe n'abana 4, abahungu 2 n'abakobwa 2. Imana iduhana umugisha. Amen. Murakoze. Utubwiye ko muri umuririmbyi. Imirimo muyifatikanya gute yose mukozi w'Imana? Kuba umuririmbyi, kuba umuhanzi giti cyawe, ntaka kazi kose n'uyu murimo w'Imana mubasha kuyifatikanya gute? Mubasha kubijira bikavamo? Rero iyo umuntu ari Imana yamuhamagaye, ubundi imwohereza gukora ishaka. Iyo umuntu ari ambasaderi w'Imana, igihugu atorewemo kuba umwambasaderi wacyo nihajya. Ubwo nyine aho yampamagaye niho ndi muri iki gihe. Iyo byemeye ndabikora, ariko ntibijya binanga. Mu mahanga yose tuvuga ubutumwa bwiza. Ndakomeje kuvuga ubutumwa bwiza mu mahanga yose. Ndabifatikanya kandi hamwe n'Imana ndabishobora. Imana iguhe umugisha. Murakoze rero bakozi b'Ifunguro TV, mwamubonye. Reka dusenge tumusengere kugira ngo abashe kutuyobora muri izira yo gukiranuka. Twongeye gushima Mana nziza, turakubashye. Uri Imana nkuru, uri Imana ifite imbaraga, uri igitare cy'amahanga, uri isambu itarumba. Tugushimye kugira neza kwawe. Mujakazi wawe wemereye ko atugeraho, turabigushimiye ko ageze ari mu nzima. Habwe ishimwe n'icyubahiro. Tumuteretse mu mbaraga z'Imana, umwambika imbaraga, umushoboze, kandi buri wese umukurikiye ahinduka icyaremwe gishya mu izina rya Yesu. Iyi nzira Uwiteka Nyiringabo ayinyuremo yambaye imbaraga z'Imana. Abamukurikiye bose imitima yabo isenyuke nk'ibidafite umumaro, kandi nurangiza wubake nk'ibifite umumaro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Tumuteretse imbere kugira ngo abwire abantu bawe ibyo gukomera kwa imbaraga n'urukundo rwawe. Urakoze kubyumvise mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Ni karibu. Amahoro y'Imana bane namwe mwese. Murakoze cyane kunyakira. Ndabasuhuje abari mu Rwanda, abari muri Afurika, abari muri diaspora zitandukanye. Imana ibamera umugisha cyane. Ndabakunda cyane. Hari abantu bambona kuri kamera bagatangira kwibaza ngo Mama Blessing aje kuvuga iki. Hari abantu bazi ko ntajya mvuga ibintu byoroshye, ariko kubera Imana ikigambirire nicyo ibigomba gukora. Njye ndi hano nka mikrofone y'Imana, ubundi Imana ikavuga. Ndaje kugira ngo tuganire. Ntago nategetswe kuza gusoma, nategetswe kuvuga ibyo nahawe, ubundi Imana igakomeza ikikorera. Ndabanza gushimira Imana impaye umwanya wo kuba ndahangaha. Ndashimira Imana inyemeje kuvuga ibyayo no kujya mu murimo wayo neza. Nshimiye Imana iri mu ijuru ry'amahoro inyemereye kubana namwe mwese mudukurikiye. Nshimiye Imana
itanga agaciro, iyakampaye ihabwa icyubahiro. Ndashimira Imana yanyongeye umwana w'umukobwa mu minsi ishize, ikampa kubyara umwana w'umukobwa, izina ryayo rihimbazwe. Nshimiye Imana, Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo, itoranya igatoranya n'abantu abantu babona ko badashoboye. Mu mbaraga z'abantu bari bazi ko ntacyo nakimarira, ariko mu bubasha bw'Imana hariho gukora kwinshi kw'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Ndashimira Imana ishobora byose yafunguye papa wanjye nyuma y'imyaka 15 irengaho amezi yari amaze. Uyu munsi papa ari mu rugo, Imana ihimbazwe. Ndashimira Imana yamugaruye yarakijijwe. Ndashimira Imana iri kumutegurira ubukwe ku itariki 26 z'ukwa munani, kandi ubwo ndanabatumiye abakunzi banjye mwese tuzabe duhari, ariko tuzanyuza n'ubukwe bwa papa na mama ku Ifunguro TV kugira ngo abantu b'Imana babone imbaraga mvajuru. Imana rero ishimwe cyane kuko ari umutunzi w'imbabazi. Imana ishimwe kubw'ibyigenda ikora. Imana idutungira mu mujyi wa Kigali. Imana izi kurinda iturinda neza, izina ryayo rihimbazwe. Nshimiye Imana ku bwanyu mwese. Nshimiye Imana ku bw'abantu inshuti zanjye leta bimenya Imana yahaye abana. Nshimiye Imana abantu inshuti zanjye Imana yakoreye ubukwe muri uyu mwaka ndetse n'uwashize. Nshimiye Imana yakije indwara zikomeye ku bacuti banjye. Nshimiye Imana ishobora byose itanga ubwene gihugu. Ibyo byose yagiye ibikora, Imana ishimwe. Nshuti bene data rero, Imana yacu niyo gushimwa. Yakira ishimwe ryanjye kandi nawe yakirira iturutse ku mutima wawe, kuko ari Imana ireba. Ndagira ngo turirimbane indirimbo rero Imana yamaye ko turirimba. Ninjiye mu butumwa, ntago ndi buvuga ibintu byinshi, murabizi ntago nkunda cyane kurambirana, ariko kandi ntago nkunda kugabanya. Bibiliya ivuga ngo havumwe umuntu ugabanya cyangwa kongera ibyo Imana yavuze. Ubwo rero tujye kuririmba indirimbo ya 409 ivuga ngo Yesu araduhamagara ati nimubyuke ubu, ubundi niturangiza vuga ka message cyangwa message Imana yamaye. Imana iduhana umugisha. Yesu araduhamagara ati nimubyuke ubu, ibisarurwa bireze, unsarurira ninde? Uhamagawe na Yesu ni wowe ubwawashaka nukumwinginga gufashe, utima nunyakire, nugahere kure cyane, wamamaza ibya Yesu. Abaguye bari hafi n'abazimiye nabo, umurimo uradutota, dufite umwete muke, n'uburine ry'umusange, utima numfashe ubu, nubwo utazigushomoka, kuko rumuhanga, hamya gusa ko wamenye ko Yesu ababarira. Ujye ubwira abandi bose ibyo yagukoreye, nukumwinginga gufashe, utimwa mumfashe ubu. Ujye ubwira abandi bose ibyo yagukoreye, nukumwinginga gufashe,
uti mwamufasha ubu nubwo utazi gushomoka kuko utari umuhanga hamya gusa ko wamenye ko Yesu ababarira ujya ubwira abandi bose ibyo yagukoreye nukumwinginga gufashe uti mwamufasha ubu ujya ubwira abandi bose ibyo yagukoreye nukumwinginga gufashe uti mwamufasha ubu. Imana iduhane umugisha. Ndumva nifuza kuganira namwe ijambo Imana asize ku mutima wanjye, rwose ntabwo ndi busomeye biriya. Imana yarambwiye ngo ibisarurwa bireze. Isarurwa bireze. Iki ni igihe cyo kwegera Imana ukifuza kumenya nawe niba uri igisarurwa cyujuje ibyangombwa, ukifuza kumenya nawe niba uri igisarurwa cyeze. Ndumva nshaka kukubwira ngo igihe ni iki cyo kwegera Imana ukamenya uruhande uherereye urwarimo. Ndashaka gutangaza ko Imana iri gushaka ko buri muntu wese yegera imbere gatoya akamenya uruhande arimo. Iyo umusaruzi arimo gusarura afata ibyumye neza, agasangamo n'ibitaruma birimo guhonga, agasangamo n'ibitareze, ibyo byose bigenda bijya buri ruhande. Irashaka kukubwira ko rero ugomba kumenya umwanya urimo muri iyi minsi y'imperuka, ukamenya niba uri igisarurwa cyujuje ibyangombwa, ukamenya niba ugomba gutunganywa nk'igisarurwa kizima. Igihe kirageze. Ijambo ry'Imana muri Yohana bice 15 hari amagambo atubwira ukuntu ishami ryose ritera imbuto data azarikuraho kandi iryera imbuto akaryanganyaho amahagi. Ubwo rero niba uri igisarurwa kizima, uri ishami ryiza ryashoboye gushamika rikajyaho imbuto rikera, Imana igiye kugushyiraho ikimenyetso. Ni igihe cyo kwakira uburinzi ku bantu bakeneye kugira umugisha w'Imana, ku bantu bakeneye gufashwa n'Imana. Uyu muririmbyi aratubwiye ngo Yesu araduhamagara ati nimubyuke, aratubwiye ngo ibisarurwa bireze. Igihe kirageze rero ngo Imana isobanure ibisarurwa ibyo ari byo. Imana idufashe cyane. Umurimo urimo kugutota nubwo ufite umwete muke, ariko biragukwiriye kwinginga Imana ngo igufashe, ukabwira Imana ngo mfashe ubu. Nubwo utazi gusomoka kubera ko utari umuhanga, Imana ikeneye kuhamya kimwe ko Yesu ababarira. Imana irashaka ko muha agaciro imbabazi mwagiriwe, agaciro ubuntu wagiriwe, agaciro amaraso Yesu yamennye, agaciro urukundo wakunzwe n'Imana Data. Kuko hari abantu benshi batajya bamenya ubuntu twagiriwe, twahawe ubuntu. Muririmbyi aravuze ngo nimurebe urukundo rukomeye cyane twahawe n'Imana ihoraho, twahinduwe n'Imana kuba abana b'Imana. Imana idufashe cyane. Nubwo utazi gushomoka kuko utari umuhanga, birakwiriye guhamya ko Yesu ababarira. Hari ibyo yakubohoyeho, hari aho yagukuye, hari ibyo yakubatuye, hari uburyo yakugiriye neza. Yesu akeneye kukubona. Hari uburyo witwaraga imbere y'Imana. None igihe kirageze ngo ibisarurwa bisarurwe. Mbese ku murima w'Imana weze kandi kukeneye abasaruzi. Niko umuririmbyi yaririmbye 21. Aravuga ngo umurimo w'Imana ureze, ni igihe cyo kuwusarura. Abasaruzi mugire vuba musarura ibisarurwa bya Kristo. Icyama Imana Nyiringabo ukaba umwe mu basaruzi cyangwa ukaba igisarurwa kizima. Hari ibisarurwa bitujuje ubuziranenge, hari ibisarurwa bitujuje igihe cyabyo, hari ubuziranenge udafite. Ndakwifuriza umugisha w'Imana, amaso yawe akongera kureba, ukegera imbere ho gatoya. Yesu arimo kuguhamagara. Erega muwe yacunguye nawe
urimo, mu bo yitangiye nawe urimo, mu bo yameneye amaraso nawe urimo. Ibuka cyagiye ku musaraba wari urimo, kwari kugira ngo nawe uzabone ubugingo. Ndashaka gutangariza ko Yesu ari kukubwira ko nta handi amahoro ari. Wahungira mu nshuti ntago amahoro ahari, wahungira mu miryango ntago amahoro ahari, wahungira ku muntu mwiganye muri kaminuza ntabwo amahoro ahari. Amahoro menshi ari muri Kristo, arimo kuguhamagara ngo byuka, arimo kukubwira ngo yewe usinziriye kanguka burakeye, kanguka Imana ikeneye imbuto zawe. Yesu arimo kuguhamagara ngo nimubyuke, nimubyuke mu itangazo rikomeye Imana igutangarije. Byuka ubu ibisarurwa bireze, ninde wo gusarura? Mbese kabasaruzi baje, uri mu murima w'Imana. Yewe mubyeyi uri mu murima w'Imana, yemwe rubyiruko muri mu murima w'Imana. Imana ikabije igasanga muri kwambara ibidakwiriye, ikabije igasanga muri kunywa ibidakwiriye, ikabije igasanga aho mwari muri mwarahavuye. Umwanya munini wo mu magambo, umwanya munini wo mu biyobyabwenge, umwanya munini wo gusebanya, umwanya munini mwafashe muri byinshi hirya no hino. Imana ikabiri kubashaka ikababura, ikabibatumyeho ngo nimubyuke ubu kuko ibisarurwa bireze. Ninde wo gusarurira Imana? Mbese umusaruzi niba abonetse, uri igisarurwa kimeze gute? Nari mbabwiye ngo iyo umuntu ahinze imyaka ashobora gusanga imyaka yumye neza, iyindi irimo guhonga, iyindi itarumye ikirimo ibisi. Sinzi muri izo mpande eshatu uruhande urimo, ariko ndashaka kubwira ngo umurimo w'Imana ureze. N'igihe cyo kuwusarura. Igihe cyo gusarura ni iki? Igihe cyo gusarura ni iki? Yewe mu Kristo utabirimo neza, Imana irashaka ko winjiramo neza. Erega mu bo Yesu yameneye amaraso nawe urimo, mu bo Yesu Kristo yitangiye nawe urimo, mu bo yakunze urukundo rudasanzwe nawe urimo, mu bo yahetse nawe urimo. Biragukwiriye kuhaguruka, ukongera ugahagarara, ukegera Imana, ukamenya neza uruhande uherereyemo, ukamenya umwanya urimo, kuko umurimo w'Imana ni igihe cyo kuwusarura. Yesu araduhamagara ngo nimubyuke ubu nonaha, ucyumva ubu butumwa, ucyumvira ijambo, byuka. Imana iravuze ngo nimubyuke ubu ibisarurwa bireze. Umusaruzi mbese ninde? Niko uyu muririmbyi yabajije, mbese umusaruzi ninde? Umusaruzi se ninde mubyeyi ko ibisarurwa byeze? Umusaruzi ninde? Imana yakugiriye icyizere, iguha uwo murimo, iguha uwo murimo wo kuririmba, iguha uwo murimo wo gusenga, iguha umurimo w'ubuhanuzi. None urimo kubivanga ibintu by'Imana, abantu babigize bizinesi, abandi bagenda babipirata. Nyamara umurimo w'Imana ureze. Byanze bikunze tugiye kugera mu rubanza, buri wese agiye gusobanura uwamutumye. Mbese ninde waguhamagaye? Ninde wagutumye? Nyamara dufite umubyeyi. Tagira mbatangarize ngo dufite umubyeyi ukinginzira kubwira ngo inginga Imana igufashe, ibwire ngo nanjye mfashe ubu. Nubwo utazi gusomoka, nubwo utari umuhanga, hamya kimwe ubabwira abantu bose muri kumwe, abo mubabwire ngo Yesu agira imbabazi, Yesu agira imbabazi. Reka mbabwire rata, Imana igira imbabazi kandi ntigira incyuro. Mu magambo Imana ivuga ntago harimo gucyurirana, mu magambo Imana ivuga ntago harimo gusabanya. Imana igira imbabazi ariko ntago igira incyuro. Niba wiringiye Imana, niba uzi neza Imana akurikiye ariyo, uyihamagara ibwire ngo Mana mfashe ubu. Imana iduhana umugisha. Niryo jambo numva nshaka kuganira namwe, kandi cyama mukumvira Mwuka Wera, mugaca bugufi. Sinzi aho wavuye, nshaka kubwira abanyamasezerano muri gusubira inyuma, nshaka kubwira abantu basinziriye, basengaga batakibishobora. Imana yambwiye ko hari abadayimoni bahagambiriye kuzimya impano z'abakozi b'Imana. Imana yavuganye nanjye ko hari abakozi b'Imana, Imana itari Satani ari kwicara ku masezerano kugira ngo nasohore bayiveho. Hari ibintu byinshi biri gukura abantu mu mwanya w'Imana, ariko ndagira ngo nsengane nawe, nkubwire ngo winginga Imana, umfatanye nanjye gusenga. Imana ikugarukeho kandi kugarurira ibihe. Mu izina rya Yesu. Mana turagushimiye, Mana turaguhimbaje, dusejera izina ryawe, turagukunda. Uri umubyeyi, uri umwami. Gira neza umuntu wumvisha aho yavuye akagwa. Hembura imitima y'abantu bakwiringiye. Fasha buri muntu wese uguhanze amaso. Hari abantu bakuvuye, hari abantu basubiye inyuma, ariko umuririmbyi aratubwiye ngo ibisarurwa bireze, umusaruzi ari he. Fasha buri muntu wese kumenya umwanya we, umuntu wese amenye umwanya Imana yamusizemo, umuntu wese abonye Imana imushaka, umuntu wese amenye icyo Imana imugambiriye
waduciriyeho. Uraduhamagara ngo nitubyuke kubera ko ibisarurwa bireze. Mbese umusaruzi ninde? Ufasha buri muntu wese kumenya ko ari igisarurwa kizima. Fasha buri muntu wese kumenya ko ari umukozi wawe nyakuri. Fasha buri muntu wese gufashwa nawe. Fasha buri muntu wese ugutegereje kandi ugukeneye. Abantu bafite amarira yo kukwiringira, hari abantu barizwa nuko bagutegereje, uyambura imitima yabo. Hari abantu bakwifuza mu gihe nk'iki, hari abafata imyanzuro yo gukizwa bikaba byaranze. Bagire neza cyane ubafashe, bera Imana y'abantu bakwiringiye, kandi mu ijuru ryawe ntihazagira abanyamibabaro. Icyo nifuza ni ukubagirira neza. Bisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo, urakoze urakarama. Amen, amen.